Kiri hariya nacyo man kizansenyera. Njye ndazi ibiryo kandi kizi ko se abyuka bibaza kubi. Brian, vayo hano. Ibiryo naraje mu nzu biri hehe? Igisorori cy'umuceri kitari munsi y'igikoma biri hehe? Yabiriye. Ye? Papa yabyutse abirya. Nta mugabo urya ibiryo bya mu gitondo. Sinamubona. Agira ati Yabiriye, anakomba n'isahane, ntamubona. Kumva ari njyewe. Cyuriye, cyo gikoma n'ikirashi. Mwana we, mwana, umugabo mfite wagira ngo Imana yamubumbye mu ifu y'amasaka cyangwa yamutobesheje igikoma iri kumuremya. Say what? Akagari karimo kanakora avuna muheto. Bo, none rero ikintu nashaka kukubwira ya ni ibintu bijyanye na resitora. Yes, ah, ibintu by'imirire ndumva. Ya, ni ibyo ngibyo byose. Se papa. Ah, Se papa, ino safuriya urayikomba cyangwa nyikombe? Mwana, umugabo mfite aha ngaha nawe indage siko nta kandi kazi ngira usibye ko guteka gusa, kubyukira mu isafuriya saa 6 nimugoroba. Ah, kandekera nizere ko bimuhaziye nabyo. Nawe ndabona yafashwe, nizere ko bishya vuba. Imbabura nayo ndabona itari kwaka vuba. Akabambabura uriya mugabo sinamukira, afite inda. Bana mbanza Imana yaramuhaye inda ikamuha n'inyongeza. Cyana kiri hariya nacyo man kizansenyera. Njye ndazi ibiryo kandi kizi ko se abyuka bibaza kubi. Brian, vayo hano. Mwana, umwana azarinkorera. Brian, vayo hano. Ibiryo naraje mu nzu biri hehe? Igisorori cy'umuceri kitari munsi y'igikoma biri hehe? Ubu ntuzansenyera ye? Papa yabyutse abirya. Nta mugabo urya ibiryo bya mu gitondo. Sinamubona. Agira ati Yabiriye, anakomba n'isahane, ntamubona. Gusa urumva ari njyewe. Umva rero Brian, nkubwire mwana wanjye, nta mugabo urya ibiryo bya mu gitondo, sibyo? Umva, nimba ari n'imbeba zaha ziba zabiriye rwose ujye uceceka, ariko ntuzavuge ko se arya ibiryo bya mu gitondo. Ntabyo nzabona. Sibyo, Brian? Yego, kananjye nteke vuba ndebe ko iki gikoma cyashya. Imbabura nayo ndabona itari kwaka wa mwana we. Se shahu, so maze no kudusigira ureba ntetse na rwinshi isafuriya yuzuye. Say what? Ariko nyine ujye uceceka, ujye ugira ibanga utazansenyera, sibyo? Yego. Cyuriye! Cyuriye! Kunyegereza ibikombe, genda uze ibikombe, igikoma kigiye gushya. Ariko Cyuriye, njye nzakwirukane nshaka abashoboye akazi. Karame, karame mugabo mwiza. Kuri baragwiye. Ye, ako Cyuriye. Cyuriye, ubundi ugira roho mu mutwe wawe? Cyuriye, cyo gikoma n'ikirashi. Aha mwana we, mwana, umugabo mfite wagira ngo Imana yamubumbye mu ifu y'amasaka cyangwa yamutobesheje igikoma iri kumuremya gusa. Yego. Kigiye gushya mugabo mwiza. Ariko Cyuriye, Cyuriye. Karame, karame mugabo mwiza. Ujye umenya ko ndi umugabo wawe. Ndanabikubahira. Iwanyu barakureze. Baba we. Ko Cyane. nkurambagiza ntabibonaga ibyo ngibyo ubunebwe bwawe. Akazi kanjye. Nzajya ku kazi njye Igikoma kigiye gushya mugabo mwiza rwose do. Ese urutekeye abantu banga? Batatu none se sibo? Kandi Cyuriye. Cyuriye. Karame, karame mugabo mwiza. Umva. Ubu ngubu utekeye abantu bangahe? Batatu. Mbwira uvugishe ukuri. Batatu. Ubu rero njye None se sinjye nawe na Brian? Ubu se hari mu bikombe bingahe? 5. Nizere ko namwe mwebwe mutari bunyweho. Oya, ntibishoboka. Nk'uko mbivuze ubwo nyine ntabwo muri bunywe. Ubu se iki gikoma cyo? Ubu se ubwanjye ntabwo cyamazi. Ariko ubundi reka nkenyere. Kera ntaragushaka nabyikoreraga. Urumva? Nabyikoraga kandi nkabikora neza. Urahaha, wowe urahaha hano mu rugo. Urahaha. Oya. Bamuzira hano. Nimba udashoboye. Nimba udashoboye gutunga umugabo wawe, nzahorere amubonara cyane ry'umugore ashaka kundemba njyewe. Nze nkwereke, sakeka ko njye ntakiteke mvuna muheto. Iwanyu nimba nta biryo bagiraga, urashaka kunyicisha inzara. Ubu ni wowe uha, ni wowe uha. Cyurinye, nzakwirukana ngiye niba udashinzwe kuntunga. Ni njye uba wihahiye. Iyo niyo yakubwiye ko najya ku kazi ngenda nkwiye igikoma, niba ari byo byatureze. Maze aho bigatsinda, iyo bijya kugira inda. Reka n'iby'ababyeyi. Ababyeyi se nibo bafite inda bonyine ko kimeze? Ese ubundi uri mu biki, Cyurinya? Buretse sha, mu kanya urambwira ngo ntabwo ibikombe byogeje, si ko kimeze? Umva, njyewe ntabwo nyina n'abagore nzajya nitekera. Se papa, wampaye, wampaye, wampaye nkuru. Ako Brian, ubundi umeze nka nyoko, uri uwa nyoko. Isuku icyo cyose urakina. Geza bikombe mbaye. Ndabizanye. Ate dore ko inda yawe ari nk'iya nyoko mbanga kanika bahaza. Ushyize mu bukeye. Baba bababwiye ngo ubundi inda yawe ni nk'iya nyoko, ushaka kuba nyoko koko. Tega iki ntabwo kibahaza. N'ikindi ngiki. Tumujyane icyo ngicyo. Se papa, uraraba aka gakoma ka Ariko inda yawe wa mwana we uzayishyira he? Ubusenge urabona shyira nyoko ahubwo ndabizi umuntu apfusha ubusa n'iyi safuriya ni ukuyikomba. Mama arayikombye. Tu! Sanga nyoko. Ntabwo ubu uyikombye. Iruhande, sanga nyoko. Ndetse ngo muyikomera neza nk'umutera inuza dore we. Abo kwa Nsengimana, mwaramutse. Ubwo se Umva. Yakwakiye umushyitsi vuba haragira n'inyoni imenya ngo Cyurinya, kigira ubwenge ubu ngubu. Mwaramutse. Ntamutse neza. Yego. Amakuru yanyu? None meza. Aho mutugendere mu gitondo se? Bibaye ngombwa, ni ngombwa ko tubagenderera. Mwashakaga? Twashakaga gahunda ibikorwa. Okay, ni karibu rero, bari mu nzu. Yego. Yawe Nsengiyumva. Komera, komera. Twari tuburanyeho. Unzindukira. Twari tuburanyeho kabisa. Ah, akazi kaba kabaye kenshi. Shaka kaba kabaye kenshi, dore nanjye nyuze hano. Ruguru yose bimeze bite? Bimeze neza, nta kibazo. Ibyo bintu ni ngombwa. Tuzindukiye ubu, nsanze ngiye neza neza, dore akazi gatoya. Byari ngombwa ko Ubundi mpagera. saa 2 mba navuye hano kare. Ya, byari ngombwa ko mpagera nyine. Ni amahoro se? Narakomeye cyane. Cyane rwose. Dore nari ngiye ku kazi, ndavuga ariko se ko n'ubundi umuntu mukeneye. Sema mama yari amafaranga yo kwamba mbona papa yari yayinyimye, kandi nkabona mbona n'umushyitsi aje. Wa mwana uzari inkore iso, ntabwo umuzi, inda ye ntayuzi. Ndayizi. Umva rero nkubwire, sibyo? Uze kubanza umurindire uriya mushyitsi agende, umusabe uruhushya utazansenyera. Ibyo biroroshye, kumusaba uruhushya gusa, ndaje. Ugiye? Ndaje nyine. Nyine dore nari nyuze hano ngiye ku kazi, ubundi nari mukeneye, nari maze iminsi ngushaka nawe. Akazi ni kenshi. Bo nagira ngo rero hari akantu ashaka kukubwira. Kumbwira? Kagiye, nizere ko ari ukuntu nta mukobwa wawe se agiye kurongorwa. Aya, ibyo biracyari kure, gusa nabyo bizaza. Bo hari umushinga nyine nagira ngo unyigire tu. Umushinga? Ya. Murabizi ko njye ndi umuntu w'umugabo. Aya, ndabizi. Nyereka inyaviraje yose baranzi, ibintu by'imishinga, ibigo bikora imishinga ijyanye n'imirire, njye baranzi. Oya, nanjye niyo mpamvu. Wigira ikibazo, umushinga wawe ni ujyanye n'ibyo kurya, ni ujyanye? Bo noneho rero ikintu nashaka kukubwira, ya, ni ibintu bijyanye na resitora. Yes, ah, ibintu by'imirire ndumva ya. Ni ibyo ngibyo byose. Se papa. Ah, Se papa, none safuriya urayikomba cyangwa nyikombe?